Imyitozo yanjye iminota basa n'ari gukina kuri kabiri, basa n'uri kurenga umugabo, basa n'uri gukina kuri kabiri hano. Basa n'uciye ariko bamaze kuyikanda bamaze Ibyo byakemutse ntabwo abakinnyi kwitambika kwa kundi yabikoraga, aritambika kumwe yabikoraga nka 13 abantu biruka neza, ariko Fiston amukina nabi, ati mukomeze Fiston byuka, kibuza cyane kwa Kanji, zamuka mukayivanga na Cedric kwivanga cyane kwa icyo cyo tumusosi ati capati wapi Jesus, Jesus, umupira imbere samba kina neza cyane umupira imbere samba ndetse anamusunitse witemberera gake gake. Attention, reka turebe urabona defense hano urugero kwanza urugero ku muzamu w'ikipe ya Ariko mukande subscribe, mukande subscribe. Hariya kona barayitera imbere zamu. Akina neza Richard, Ndayishimiye Richard. Ariko kabisa ari gufata uwitwa Ganijuru Evan arimo kwinjiza, ariko Pape Sangano ashyira umupira, arashaka ni Cedric abandi ni Cedric kandi Sangano neza cyane azizamu kabisa kubita, arawutanga amupira pande barakubita amaguru, baravuna, zamuka Rishari ukina mu biranga, zamuka neza cyane watambuye umupira kwa Kabange, asubira inyuma akina na Misiri Rishari, Rishari tanga kwa Mohamed Chei, amwitande Alayani, zamuka neza cyane, shot, ariko bakura ikipe ya Rayon Sport yambaye twese turakwemera, bamaze kubasa neza kabisa, attention, reka turebe urabona defense hano ibigera kwanze igera ku muzamu w'ikipe ya Sport. Murekate, ko mbona utemba itoto, ibanga ni ngo nanjye mbwira abiwanjye. Ni ibisanzwe, ni uko umuntu aba yaramenye ibanga ryo kurya neza hakiri kare. Ubu se mama, ko njye ntabona amafaranga yo kugura izo nyama za buri munsi? Yewe, niba ugitekereza ko ukeneye inyama za buri munsi, uribeshya rwose. Ubu ibanga namenye ni umuceri nimero ya mbere muri Tanzania wa Bemama na Baba Rice, naba natekesheje amavuta ya Montimero Soyiko, bikaba akarusho. Kandi buriya agafarini ka Zania nako ni ingenzi wanjye. Uwo muceri niwo utumye utemba itoto gutyo? Cyane rwose. Ariko naho urashoboye, ubu si ujya muri Tanzania kugura umuceri? Ashwi da! Aloys Supply Company barahari ku bwacu twese. Ubwo nabasanga he? Bakorera mu isoko rya Nyarugenge munsi ya Ragarete, cyangwa se ku mashami yabo ari ku isoko rishya rya Nyarugenge mu muryango wa B5-14. Wabahamagara kuri nimero 0782 38 76 8, cyangwa se kuri 0782 35 84 78, ndetse n'i Kabuga kwa Mayisha wabahamagara kuri 0782 55 59 99.